Inyama ziba neza magana abiri. Mu rwego rwo gufata umugabo neza, hagomba kwiranja akazibona. Cyangwa se akagenda akagushakira imitubu, akagukorera agasosi nibwo washira ugahaga. Umunsi nzafite imbaraga zo guterura amazi, mfite imbaraga kabisa. Mbese kujya iwawe bisaba guterura no kuvaho amazi? Ubundi se ubwo ni ibyi? Amazi yo koga, igihe nzamaze gukora siporo. Ahubwo urajya. I'm going to go to the house. Ubu ngubu ndamutse noneho mpuye nawe nibwo nahita nkureka ngo Arsene ni muntu ki namukubita akibura so ndi ugiye karate di ubwo se nari kuzana karate ku muntu haza ngebe ntari nconje ubundi se kuki utamukubiza isari cyo zoba mfitanye nawe nuko rero kabimenye ntabwo rero nari guhangana n'umuntu wari imyungu wari yamateke uhaze ibifu yabyujuje ngebe nisonzeye nta ndi ndaze nakize mu eh nuko narakubonye niwambonye none se wandebaga ngiye mumirije nuko mbese cyo kuza karate wize yaramunzwe karate nize yaramunzwe umva mubwire ubu none haramutse aje nk'ubu ngubu noneho mpaze nakwereka namuzanira izi nzoka nkamuzanira tayici nkamuzanira izi nzara namukubita ku buryo n'ahantu hose yazaga agenda bajya bavuga ngo nyabingi yarakubiswe No, was not sure, Jam. Who? No, we moved you, Bagakiro. No, Nadine. No, we. You have been a guest anyway. It's quite young, good, and how we are. It's a good memory. The window study. Okay. You. I am not sure. I'm going to be a ninja. I'm going to go to the school. I'm going to go to the school.
None se ubundi wowe uramugabo wawe nibyo bimuhagije. None se wawe umugabo wifataganya no gutekera mu gihuru. Reka. None se wawe wagiye ukamugura gasiba gakeya ukajya umuvangira n'ibiryo kugira ngo ashobore guhaga. Urasetsa koko. Agasima se ngo nikamwica. None nyabinge atari yesima se yari iki kugira ngo ahaye. Sigiye kuzicara uruhu rw'inda wanjye. Ariko buriya ntabwo ari urumogi. Urumogi? Birashoboka ko ari umwa koko. Nose ko nasanze umuntu upfunyika mu ipantaro ye buriya n'utwike. Reka bimubwire Nadine. Buriya abantu banywa urumogi ntibajya bahaga. Ntabwo bahaga. Ahubwo ni ukuzakubwira wowe. Urumva ukabwira iriya nguge yawe, iriya mvubu yawe. Ukayizana mwembi. Mukazana mu rugo rwanjye nkabere ku mbatunga. Kandi inama nkugira. Utukagira ute? Nkabatunga mwembi ntabwo ubyumva se. Ibyo nibyo bikugenza muri uru rugo. Urumva ushaka ko nzafatanya bingi nanjye n'umwana wanjye tugashobora twaza iwawe ukajya kudutunga. Umuntu uvuye hanze nkanjye koko urumva runaniye. Niba nibyo byakugenzaga mbare kabiri wasohotse. Soka! Toka basi! Ndavuze ngo soka. Toka basi! Agasaza yakumeshati. Soka! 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 Agasaza gusa kiyahuza amagambo. Toka we! Nawe ushigenda. Pumbafu moya bure. Genda. Makaku ruganzu moya bure. Kiwerewe. Gicucu tu. Agasaza kashizemo amenyo. Kariwa kagira inama. Nabi ko byaragacanze ngo karagira inama njyewe. Kuba wicaye ku rukiko. Ariko shaka. Kuba wicaye ku rukiko. Gusa hano ho hondagura. Uranzindukira, uranzindukira n'umwakora iki? Nakubwiye ko ntari umwakora. Nakubwiye ko ntari umwakora. Mukoshi. Uzi hari nyabingi idatira umwakora? Ariko ariko mukoshi. Uzi n'ikindi. Buriya izina nyabingi ni iry'abakurambere b'iwacu n'umuryango wacu. Abakurambere? Kandi reka nkubwire unyitwayeho neza urananagura amenyo wawe. Ejo urayo ugasanga ndi uruhinja. Kanuye amaso wagira ngo yimbuye wagira ngo ni inturo uronza nawe ibintu nk'ibyo. Nta n'igitera peke yari. Gaterwa mu ntuza mu gatera. N'igitera. Uje no kunukira hano. Ariko nta nagutuka burya. Ujye nta kinyabupfura ufite ntakikwigisha. Ikinya? Zibonye nta bakuru babaye ushaka. Abakuru? Nakubwiye urareba ugasanga ndi uruhinja. Nimba utari n'uruhinja reka mubwire wavutse kuri so uruhinja. Urabizi ko uruhinja nta menyo rugira? Nta menyo? Hari uruhinja wowe nawe ufite imvi nkanjye? Nanjye ntakubwire imvi, ntakubwire imvi ntugire amenyo. Nakubwire. Hari undi atangiye kuyama. Kubwire mbwire icyo kugenza hano. Ntabwo se ntabwo urakibona. Kugenza hano ni igiki? Ubu ntabwo urakibona se? Igiki? Igihe mbona? Igihe mbona? Gusa hano urareba ugasanga ariya leta intambwe ni garaje. Toka mukoshi, toka. Mukoshi na pumbafu. Kirewerewe. Toka basi. Mwanakuni. We mwanakuni. Mwanaizai, mwanahalamu. Pumbafu. Toka basi. Ufunze jorosi? Sazi usaka kubitwe ni nkuru. Cyangwa gaca. Yose.
Mm-hmm.